Ndafata aka karano hirya utabera uriya mugore. Yego cyakaba uri umunyabwenge. Mukebero. Wa mbere. Mugeze mu waho karamba namuteye. Cyuma we nk'umurongo nk'umurongo. Mfite ubushobozi azambogora nzitunga ikintu uzashaka. Yumva wenda mu rugo bidakunda natwe turi abasore tubona yuko tuba turi smart. Mukebero, mukebero muze dukundane, mukebero muze dufashanye, mukebero, mukebero duharanire amahoro urukundo. Itangazo, uyu munsi ni inama abaturage ba Mukebera mwese, itangazo, itangazo. Wewe Rulinda wowe shaka kurya umushyushya njya gushyushya amatwi. Itangazo, itangazo, uyu munsi nawe wibeshye uburesha. Itangazo, abakire bari mu mafiriti abandi baburaye. Inama, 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 itangazo, itangazo, abarwayi twababaruwesha ntiyaze kugira utubeshya ngo yapfuye, imirambo turayizi. Itangazo, itangazo, ba bakecuru bambara amagutiya badafura, ba bahungu barwaye imvunja, uyu munsi ibyo bihanzure turabireba. Itangazo, itangazo. Itangazo, itangazo, babajura bacunga tugiye mu nama bakatwiba nabyo turabyigaho. Cyuma w'ikijura, cyuma, cyuma nawe turamwigaho, cyuma turamwigaho uyu munsi mu nama. Cyuma umujura umugome. Abaturage, abaturage, cyuma ni umuntu mwiza, niwe muntu utiba inyangamugayo. Imbangukiragutabara nimugire ikibazo mujye muvuga cyuma, cyuma batabare. Cyuma ni umuntu mwiza cyane, ingenzi, inyamibwa, baturage bacu. Irimba cyane ugiye guhindura. Inyamibwa, inyamibwa, ingenzi, baturage, baturage ba Mukebera. Ibi byose bimeze neza kwa cyuma. Cyuma ndakura nkomeza akazi. Bongeraho akandi kantu. Inama, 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 cyuma ni uri. Bongeraho akandi kantu uvuge ngo cyuma ni intwari mu Intwari ni cyuma mu mudugudu, intwari. Ntiyiba. Ntiyiba. Ntabangama. Inyamibwa. Itangazo, itangazo. Cyuma ingegera kuva mu mugozi mayibobo ingegera umuhirimbiri. Mwiriwe neza nanone. Mumeze neza cyane, murakomeye. Muhereza amashyi umunsi mwatendetse. Uyu munsi rero isomo ry'uyu munsi ushaka kwiga ni ikintu cyitwa malnutrition. Icyo bisobanuye Malnutrition ni ibijyanye n'indyo yuzuye. Ndabyumva babivuga ko mu gifaransa bita malnutrition. Malnutrition mu gifaransa. Rero malnutrition ni mu cyongereza. Icyo twiga ni indimi. Umuyobozi wacu arasobanutse aho rwose wayobye ibintu bijyanye n'ibyo by'indyo n'ibiki wakaba watumije abagore ukaba ari mubibwira, ibyo ni ntabwo ari iby'abantu. Wese kandi nawe utega wumve, tega amatwi. Ntabwo ibijyanye no kugabura bireba abagore gusa, sibyo? Abana banyu niba barwaye bwaki, yaba ari wowe yaba ari n'umugore wawe, mwese mumujyana kwa muganga, ndabeshyara. Ikindi cya kabiri, ibijyanye n'imirire ntabwo bireba abagore bonyine, kuko nta mugabo mukeneye kugira ubuzima bwiza. Niba unywa inzoga umenye kubyuka wangwa umugore mwiza agutekera imboga, akagutekera umuceri, akagutekera ibishyimbo kugira ngo ugire imbaraga. Malnutrition. Nk'ubu ngubu nk'uyu cyuma uyu udafite umugore uramubwira ibintu by'indyo yuzuye by'abana ngo bimumarire iki? Nk'uriya nta mugore agira, nk'aba ngaba mu nama ntabwo bakabaye baje. Ntabwo uzi ko ikibazo. Uretse niba bagiye gushaka, wowe ntuteganya gushaka. Reka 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 reka. Njyewe mfite abana babiri muyo. Twiyamye abagabo b'ingaragu. Turashaka kuba abantu b'abagabo, abantu batuje, tukagira imiryango. Urumva utagira urubyiruko n'abandi bazavuka. Cyuma ntabwo yashaka. Kubw'iyo mpamvu rero kuva kare nabonye hari umuntu uri kugenda hariya afite ikintu ashaka kuvuga. Bidaba, haguruka ubanza hari ikintu ushaka kutubwira. Abari nabahora mu bibazo. Ibyo kwakana byo twaranabihe. Ako kana tako kwakana mugira sha. Kano kana se kaga ngo kakana mugira dore kamasiko bakagabo. Haguruka utubwire. Aba bahora bakirana nk'ababyara. Reka mugabo mwiza. Ariko aba ngaba bahora mu bibazo. Cyuma. Garuka cyo. Ubonye kwirura. Cyuma hamwe. Niba wamwite bigaragara. Muceceke twumvikane. Muceceke. Umva umuyobozi, baretse twumve umuyobozi. Reka twumve Petit. Iwacu banyirukanye muyoba. Ndabigize munyamurire ikibazo. Okay. Petite tuza. Ceceka utubwire ikibazo cyawe. Ntase ceceka nawe Cyuma kutangiye kwihisha. Nibyo. Murabona ukuntu byagenze. Nimugoroba nari mpagararanye na Cyuma ku muhanda. Noneho ijoro ridusanga tugihagaze ku muhanda. Kandi mu rugo bonageze Reba abaturage babwire kuri yongeye gusa. Niba Cyuma se ku muhanda mu rugo. Yego ari nijoro none mu rugo babibonye barambwira ngo nta mukobwa wo guhagararana n'umuhungu nijoro ku muhanda none banyirukanye. Cyuma Nageze no mu rugo baranyirukanye, ngeze no kwa Cyuma baranyirukana. Reka Ndabinginze munyamurire ikibazo pe sibyo. Ni ukuri mumbabarire banyamurire ikibazo. Kuba bahagararanye ni ikibazo cyatuma umuntu aza agahagarara ngaha akabwira Mumbabarire bakamvugira bakanyamurira ikibazo. Umuntu w'umukobwa Nyamurire ikibazo ni ukuri. Yishe amategeko y'inama. Mureke muceceke twumvikane. Muceceke twumvikane. Icara hariya nawe. Inama yabike ntanyegere. Kandi uvuge cyane. Okay. Haguruka tubwire ukuntu ubyumva. Njyewe ukuntu mbyumva abaturage cyumva Cyuma ugomba kumushaka. Ugomba kumushaka. Uyu muhaye n'ijambo. Nta muntu w'umwari ugomba guhagarara ijoro ryose ari kumwe n'umusore. Ninde wamuhagaritse? Ni amatora Mwicare hasi, muceceke twumvikane. Icara hasi. Ngana nazo rwose. Angana nk'ibishingwe biri muri pubera aho. Ceceka se gira vuba. Inyangamugayo bampaye ijambo. Inyangamugayo. Ceceka Petit, ceceka nawe amarira yawe. Ariko kunca mu ijambo hejuru y'amarira. Njye nakica igitekerezo cyanjye nkakigumana muri leta kamubwira. Kundi ibintu bimeze aha ngaha. Cyuma we ntabwo ugomba kumurongo. Ntumurongore. Kuba bahagararanye ku muhanda ntabwo bivuze wasanga shana natwita akakwegeka inda sha. Cyuma we ntamurongore muyobo. Kuba bahagararanye ntabwo bivuze ko hari ikintu bavuze. Ndabivuze nge Karambe ejo nzabisubiramo. Ntumurongore, umurongore umbone. Tubwire nyirame. Murakoze muyobozi. Ikibazo ntabwo abagabo bagomba gukandamiza abagore cyangwa abasore. Muyobozi, uyu mukobwa niba yagezeho bamubonye saa 6 z'ijoro cyangwa saa 4 akaba ahagararanye na Cyuma, yagera bakamubwira ngo nasubireyo arajye handi aramurongo. Wa mugani yanjye mureke munyuke. Muceceke gatoya, muceceke gatoya. Ntabwo wandika ijambo akantu gato nongera. N'abantu madabanza bicaye. Ibi bintu ntabwo nabivuze nkanjye Karamba, nabivuze nk'umuryango. Njye nabivuze nk'umuryango ntumushake. Igitekerezo cya madamu ngiye ndipfa gusa. Ni njye wabivuze nk'umuryango. Cyo muranyumva? Muranyumva namwe? Muranyumva. Muyobozi. None se Cyuma, niba babonye Petite ayo masaha ya nijoro kandi bakabonye nimugoroba muri kumwe, ayo masaha yose mwari muri gukora iki, mwari muri kumwe? Haguruka utubwire. Ntubyemere. Ngewe nkuko muceceke ngewe ndi inyangamugayo urumva. Uyu mukobwa agira akunda guhagarara ku muhanda. Noneho ngewe twarahagararanye. Urumva tumaze guhagararana ariko ngewe nta kintu twigeze dukora muyobozi. None se uyu muhungu we ko duhagararana uyu mupapa uyu nguyu nge Karamba karahagararana ko duhagararana ko mutageze muvuga ngo Karamba namuteye suri inshuti yanjye nigeze se nguteye ndi ibintu ari kuvuga uyu mukobwa arabeshya ntabwo byumvikana. Muyoboye muzingita Cyuma we ntumurongore none nawe nakurongoye nawe uzituka. Reka nkubwire muyoboye, umuntu wumva ababaye aha ngaha ubabaye amurongore nawe amutunge. Urumva neza Cyuma ararengana. Nawe ushaka nawe umurongore ugende umugiriko ararengana. Uyu mukobwa ushobora no gusanga yazanye inda ashaka kuyimushyiraho. Umurongore Cyuma arambona namurongora ntabwo amurongora ntabwo twabyemera. Aba yavuze muri Mukebero ntabwo byashoboka. Ahubwo kutubwira icyo ushaka kutubwira. Njyewe ndi kubyumva njyewe ubushobozi Cyuma adafite njye mfite ubushobozi azandongora nzitunga hari ikintu uzashaka. Uyu mukobwa. mukobwa yanantera inda tubaye ntabwo nabana nawe ntumurongore cyo muyobozi nawe murongore ntiwamushaka Yibeshya murongora. Ntamurongore birarangira Kazitunga ko kabara agasuzuguro. Waba ukiri umugabo yanantera inda Bumvikane. Nk'uko umuco w'abanyarwanda bivuga ariya masaha mwamaranye ni ukurora icyo kintu muracyemera. Nta buraya mu Muceceke mu nyumve. Umuhanda uburaya. Muceceke mu nyumve. Muceceke mu nyumve. Aya muyobo. Ikindi cya kabiri ntabwo mubizi bibatunga kuko Petite yabivuze. Ndumva agiye mwabana n'uwo mwanzuro ufata. Ntawe nashaka. Ntabwo cyo bamushaka. Petit, haguruka icyo kibazo twakivuye mu kintu reka twumve ikibazo cyawe. Muyobozi, murakoze. Mwabana umunsi umugore wanjye niba rwagikemutse nigikemuke nanjye munyemurire icyanjye. Oya niba ari ibyo ngibyo dufunga inama dutahe kuko ni ibintu Rwose. Ubwo reka dutahe. Naho cyuma ntuzabyemere cyuma. Umva. Umva uracyumva. Inyangamugayo muri Mukebero. Cyuma. Cyuma inyangamugayo muri Mukebero. Ntabwo akurongora. Mukebero, Mukebero muze dukundane, Mukebero muze dufashanye, Mukebero, Mukebero duharanire amahoro, urukundo ruganze muri twe.